Yango rero nkuko mubibona twatangiriye hano hejuru duhinga dukoresheje ibarizo ubwa mbere, hanyuma nari nababwiye yuko tuzagereranya tuzarebe dukoresheje no mu gitaka uko byagenda. Ubu rero tugiye gutera mu gitaka. Murabona ubutaka bwacu twabutunganyije tugiye kubutegura dushyiremo imigina yacu. Nkuko nabibabwiye ucukura umwobo ungana na santimetero hafi 20 kugira ngo tuze gushyiramo umugina wacu, kuko uba upima santimetero 20 z'ubugezo. Naho muri kubibona rero nabibabwiye usigamo santimetero hagati ya 7 n'10 kugira ngo cya gihumyo kizagire gute, kizisanzure. Ntabwo mwarabibonye muranabibona hano uburyo kigara. Iyo utashyizemo umwanya uhagije rero akenshi birabyigana, ugasanga ntabwo byisanzuye ngo bibe byagira gute, bibe byakura neza. Niyo mpamvu dusigamo za santimetero nababwiye 10. Santimetero 10 si ngombwa kujya gupima akagaka gutya. Izi gutya iba ari santimetero 10 rwose. Ntabwo ari ngombwa ngo ujye kuzana metero ngo upime, ujye ushyiraho upime ngo urebe ko santimetero 10 zageze. Oya, si ngombwa rwose. Ibi ni ibintu bisanzwe, bantu banjye ntimukabigire intambara birimo. Ni ibintu bisanzwe genda ndi kubereka ibintu ushobora kwikorera wibereye mu rugo iwawe gakeya, bitagutwaye umwanya munini, bitanagutwaye n'ibishoro, bitanagize n'icyo bigukoraho rwose, ukikorera akazi kawe kaguha umusaruro mu gihe gitoya kandi gikwiye. Nababwiye rero ubutaka buhingwamo ibihumyo ntabwo ari ubutaka burimo ifumbire ntabwo ari ngombwa. Ni bwa butaka butukura butarimo ifumbire, bikaza n'imigina dutera. Rero uyu ni umugina iyo weze uba ari umweru hose, kugira ngo muri kubibona. Noneho rero iyo tugiye kuyitera icyo dukora, ukuraho ino shashi, ukayikuraho neza, ukayijugunya. Umugina wacu nguyu ngira ngo muri kuwubona. Ubwo rero kuwutera urambikamo, ucukura umwobo nyine nabibabwiye wa santimetero 20, kuko umugina ubungana na santimetero 20. Ugacukura umwobo warangiza ukawutaba. Ariko ahangaha umugina wacu uracyari hejuru cyane, uzirinde ko usiga gutya, kuko iyo usize gutya hano haruma, ugasanga mubonye umusaruro uhagije. Ubu turaza kuzana irindi taka tugende dushyiraho kugira ngo tugeze aho igipimo cyiza kigomba kugera. Ndaza kuhabereka. Tureza santimetero 10 nuko turi bugende tuyitera, hanyuma ndaza kubereka gakeya umusaruro uko tuzagenda tuwubona. Bakunzi bacu rero ngira ngo murabibona yuko umurima wacu tumaze kuwutegura, tumaze no gutera imigina yacu. Ngira ngo murabibona ni akarima gatoya mberekeyeho kugira ngo ubashe kugira ubumenyi buhagije. Icyo mbabwira ni uko umuntu muri ibi bintu by'ubuhinzi ndetse n'ubworozi, umuntu atangira gake akagenda yimpuruvinga bitewe n'uko yagiye abona ubumenyi, yagiye abasha no guhangana n'imbogamizi zigiye zirimo. Ngira ngo murabibona rero, ni ahangaha tuba tugomba kugeza itaka kugira ngo
imigina yacu izakure neza. Ahangaha rwose murabibona, ntabwo ugomba kuyisiga yanamye hejuru, ugomba gusiga umutwe wo hejuru. Nyuma murabibona, ubu akazi gasigaye nako kujya tuvomera tubyitaho, nta kindi kintu. Niyo mpamvu rero mbabwira ngo inshuti zanjye dutangire gake gake. Aka ni akarima ko mu rugo mwatangiriyeho, nawe ushobora gutangirira mu rugo. Ushobora gutangirira mu rugo, wamara kubimenya neza, wamara kugira ubumenyi buhagije, hanyuma ukagura umushinga rwose. Hatagira ufata uhita afata miliyoni 10 ngo agiye gushoramo. Ntabwo ibi ngibi ibyo biragenda. Uhita avuga ngo reka mfate miliyoni ngo 20 ngo mpite zishyiramo, ngo mpite nunguka, ngo none yambwiye ngo ni iminsi 15 ngo ndahita nsarura, ngo ndahita nkira. My friend, zifata uzijyane Dubai, niyo nama nakugira, cyangwa China, uzanemo imari uhita usubiza ako kanya. Nicyo nakugiraho inama yo kugira ngo uhite uyatwika. Ariko nimba wumva ushaka igikorwa kiri sustainable, gishobora kukumara igihe kandi kitakugoye, watambuka gake gake ukagenda wagura ubuhinzi bwawe. Nuko ubuhinzi bw'umwuga bukorwa. Jamone nuko ntangira, ntabwo nzabagira inama yo gushora mu bintu ngo uyimareyo cyangwa ufate credit ngo uhite ubijyamo nta n'ubumenyi ufite. Ibyo ni amafuti ashobora kuba nagira gute nakora. Hanyuma rero ubu tugiye kuvomera. Ugenda ushyiraho amazi gake gakeya, ushyiraho amazi gake gakeya kugira ngo itaka rigire rihehere, ariko utabangamiye cya gihumyo. Ndibutsa yuko ubundi ubusanzwe iyo byatangiye kuzaho, nk'uko iyo ari ikiri imigina gusa nta bihumyo biriho, uteraho amazi no hejuru yabyo, ntacyo biba bitwaye. Ugenda uteraho amazi nta kibazo. Ndaza kubereka iyo hamaze kujyaho, iyo bimaze kuzana ibihumyo, uburyo ki biba bitandukanye mu kuvomera. Biba bitandukanye mu buryo bw'imivomerere. Bisaba kwitonda kugira ngo utangiza ibyajeho. Murabona byatangiye kuzaho. Tugiye kwiga uko bavomera. Ufata agacupa, aka ngaka kavamo ji cyangwa se inuza, ugafata agafuniko ukagatobora, kugira ngo muri kukabona, ugatoboramo utwenge nk'utwa rozwari, warangiza ugapfundikira. Ikintu wirinda kumena hano hejuru y'ingofero, kubera ko iyo umennye hano hejuru y'ingofero, amazi ashobora kuba arimo mikorobe zigahita zataka kino gihumyo cyawe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ugenda ureba hahandi hagati y'aho wagiye ugira gute usiga kuri wa mwanya wagiye usiga, akaba ariho ugenda umena amazi ku mpande, kugira ngo muri kubibona, ugenda umena hagati y'imigina hahandi hagiye hasigaramo espace. Ntabwo umena ku bihumyo. Iyo umennye ku bihumyo, hari igihe ushobora kugira risike y'uko bishobora kuba kontamine, bikaba byatangira kugorana. Niyo mpamvu rero bisaba ubwitonzi n'ubushishozi.